ahubwiye sibyo nibe nako none urashyushye muri iyi minsi sinzi none byatumwishyura tubizi ko mumenyereza bazejo neza ubundi nujya kuba gutyo sibyo bahora n'ikibazo bakagutera inda nk'aho hantu bamuri inyuma bamuze abantu bamuri kubukuru baba bameze yewe uri kubona ndi umwana abana se nibo baterwa inda gusa umenyereye n'inama zawe za buri munsi ubumasera bwawe ushaka kutuza gutwika wowe cyangwa ukarwara ibyo birwara nka sida ejo uzaba uri kuturushya kandi uzicuza ibi byombo byanjye nari natangiye bisigarane ntabwo ushobora kumubuza gutwika na mukanya hagiye gushya Mani yanjye kumeze gutyo se ndabona umeze nabi noneho ndabukizwa n'iki noneho siteresi mfite bibaye byiza wabanza ukanzanira amazi ibindi tukabivugana ndi kubibona mu gasiteresi ka rero ntabwo mugira umenya ugiye kumpiririza ngaho akira amazi umwe mwibwirire sho ukuntu gahunda z'uyu munsi zesita nako gastrese kawe mbona ufite ndagushyira ngambwira uzi sho ngo ufite none aha bonihesha reka mpaguruke mwegere kugira ngo nicyo gukundira umayisana nanjye ko nzi kuzitanga no kuzipanga kuvura gahunda y'uyu munsi ukuntu iteye kwa emi wahuje mu mpamvu ufite amafaranga nizere ko utari mu nkonso buri munsi amafaranga menshi nabizi ko ubushize amafaranga menshi rero munsi gahunda ni emi ufite ikihe kibazo ariko ko wigira ngo utari kwibuka emi mpamvu uzamuje mu mafaranga afite ubu ngubu ndimo ndatekereza ukuntu ugiye kwambara mfite ubwoba ko ushobora kunyambara nk'umuntu ugiye mu biro ariko ndakuzi shaka ubwo ntabwo urakabya okay ntabwira ikintu rero bwambaye mani tugire vuba tugende ndashaka ko wambara ikanzu ahubwo ndi kwibaze ku makanzu yawe ubu ngubu urambaye iyihera ndayibutse iyo ushaka wambara ya kanzu ujya gusa ubururu harya uheruka kuyambara ku cyerekezo ntabwo nubwo uheruka kuyambara ntabwo mperuka kuyambara yarayibitse reka mbanegereze ijoza zishyushye kugira ngo mbone gushyiramo nyine utuntu dutwiye nawe genda wambare iriya kanzu nawe ukayitegurira vuba reka twitegura ahubwo tudatinya bite se sheri shana byiza umeze neza meze neza shanjye ntabwo umeze neza mfite ikibazo kimumereye hano muri uru rugo pe kimbangamiye ubyumve ngo kirambangamiye sinzi n'ahantu nyine nanahera mbikubwira bya bimeze bite sisi b'abakobwa tubana wumve nyine bataha basinze kaza banuka bambwira nabi nyine ukabona ntago nyine duhuje ntago nyine turi guhuza muri iyi minsi noneho iyi minsi ubwo barashyushye
shira no ni heza Shani neza nanjye genda bakunda. kandi ndakunda probably ko magana ako se ntacyo twakora umushu ugeze umva twe turahari rwose tugiye kuba twifatira akantu tugutegereje ntabwo twabivamo banguka natwe reka tube dufata akantu gake gake gusa ubanguke nyine turagutegereje tu sawa ngageze hafi nawe Araje. serve utangiye kare Subizi se ko nazanye inzara hano. murakoze mwana yanjye urabizi icyo Reka ngiye subizi ko gafanta karahagije. gake Ahaki. Maritangira kunze zakiri kare hatarashya ngo wumirwe aho ku buzima bwacu bwiza kijyanye n'umukobwa w'umusirimu nta kuntu utayimenya Ntangiye gusinda none. uziko wanibagiwe aka kantu kamwe Se noneho uyu munsi uranywa atungaye. umva ahubwo izari zose wazinzanye uno munsi ufite gahunda Fa ifatika kudasinda. simana igihe njya sinda se Udasinda. Ntunsebye. ntabwo iyo nsinda kandi si ikibazo n'umunsi ntabwo biri bwishyure so don't worry babe Okay. Ikofi yanjye noneho nyikomeyeho. agashoti ka mbere Aha. ko mbona arimo aratindurika uriya muhungu ko Se wakongera ukamuhamagara. Fresh. Yani fresh. Ntangane ko nabatengushye. Natinze? watinze Cyane se. cyane pe Hola. ni ukwezi Sorry. Nice. sawa watinze nyine Ready bro? subizi Izi ni shoti gusa. Urarenze. Uracyari wawe. ntabwo njya mpinduka Uracyari wawe. ntabwo njya mpinduka Nisi ko mwese ni mutu muzijya kuri iki. twatanze komande Mwatanze komanda. uramuzi se No. Bwa mbere. se gute utamuzi ni inshuti yanjye cyane turabana ni inshuti yanjye bihagije aba yamerekeje wari usanzwe ngiye kwigendera Ndabizi ntabwo wabikora. ako watinze Ese ntabwo wari unomboye wagiye. oya ntabwo nagiye niyo mpamvu twagutegereje Ntabwo twari kugenda utaje. Inshuti wawe yitwa yitwa fufu Kofo. Izina ryiza. Byiza guhura namwe. Njye banyita Emiganza. uyu ni umukire Ni umukire. Yabanziranye n'umukirekazi. Gogo yari yabimbwiye ko tugiye guhura n'umukire muri G Grill. Ndavuga why not ntamuherekeza. Ariko nawe ni umukirekazi tuziranye. murekere aho ngaho Emi ni sawa pe ni sawa Warangiye. oya wapi Se kurangiye kare. meze neza Biracyaza wa.
Meze neza. Fresh. C'est ko sinzi ko tudaheruka. Ndabizi. Nakeneye bampimire se. Nakeneye bampimire. Sema ibyo ngibyo bizanye gute? Hari akarogi keza. Oya. Ibyo. Ntago muri gahunda njye nawe twari dufitanye izo kujyana aho hantu ntago zaye zihari. Tugomba kuza hano tukarya tukanywa tugataha. Ibyo bintu burimo ni ibyo utangiye kuzana none aha wowe. Nasoni gahunda njye nawe twari dufitanye ibyo ngibyo ntabwo byari biri mu zuganishijwe. ntabwo ari cyo kibazo uye hanze uje ko nanjye wubutse umutwe bigenze bigeze ushaka ubwo ry'abari ubwo ry'isefari simuvuye hano umeze neza nzi ko twaje kurya aho uzi ko ashobora kuzanyirira ashobora kumbwira ngo dutahane kubera yashatse kunsobera hariya hanze yose ntabwo none se ubwo bugoryi ababuzanye gute ko tuje hano kunywa no kurya hari ikintu cyabuze abasore b'iki gihe we babaye bate anjye yuje ngo yagera ku rekana nacyo wanyu bose ahubwo yarenze abona nyuma y'uko twambaye nyuma y'uko twariye turi n'indaya ku buryo babiri yagutaha bagiye bareka kumenyera kweri bamwihorera iwawe namutse nambwiye ko ntabwo bishoboka ndayagera kumubita ibintu byari kujyana kuri njye ntabwo narinze mbigeze ibyo bintu ntabwo narinze hari ubwo rishobora kuko mukunda nshatse gukurikirana bizabwenge ubwo nyine ariko mwarame ubwo nyine abonye wasinze ntangiye gusiga ngo kandi ntabyo gusiga abana atangira afatira ko njye kumufatirana bagari weshaka ibyirura cyangwa nyuma y'uko bashaka ntabwo yamuhaye harashyikira wose nta kibazo ugira Kuba se wowe ntacyo ugira. ubu se wowe urabona ntacyo afite Yicinga se niba wazanye ngo umufate. banza Ibyo bintu mwari mwabipanze. babipanga guteze ahubwo se wowe gute nimba ari inzoga ba nimba ari iki kandi wakoze nimba ari ibiryo utuhinduramo gutahana ngo gutahana nkande aho iyo ngeso yitwa mwese abasore si ingeso yanyu uzababwire n'abandi akuvuga abishite manza nanjye tukomeze nta soni reka ndebe maze nataye dore nshyushye yatashye nayo twebwe ntabwo none se ubu turabigenza turebera nawe ati mbona amafaranga ni menshi ntabwo twakoze amakosa ntabwo tuba twamutonganije atari none se kuko bino bari kuvuga ntabwo twakoze ubugoryi
se wagira ngo bigende yadukoropesha ntabwo nagukoropa uri kubona izi nzara zanjye zavuye muri torosho ntabwo nyine ubwo mukanyishyizemo ubwo buryo hari amafaranga ubwo nyine reka nihute tujye kwishyura amatelefone baraba bayasigaranye rero ubwo tuza n'amafaranga ibi byose ni wowe biteye nshaka amafaranga y'ikise kandi hari situwasiyo ndimo umwana nshaka amafaranga agira vuba kiravuba wanjye kiravuba ibyawe ntuzagire ikintu ongera kumva sawa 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 Yo, baby, umva se wakina. Wabaye iki se mwana? Iki cyana wakizi we. Mbona cyabiza. Nibe ndabura hagarara kandi. None se ubwo mwana. Wese muko twara. Okay, nari besibyo. Dore nari gukorera. Umva dore no kumagaza ndimashe. Sibyo. Dore nyine nabigukoreye sibyo se ko ibintu byanjye bari kwiruka mwana. Okay, ariko mwana zandaburiye inama nzayisure itasinze sibyo abona ari neza wakira.
ubwenge n'ibintu Ahetse biba birenze kuryama oya nawe wituvu dore twagiye ku buriri rero asufu ibi ni ibiki koko muba murimo ibiki koko ibi ni ibiki se ntabyo uri kubona ureba ukuntu muba mwihaye rubanda umuhanda wose muza mwasibye ariko njereka mubaze ibyo uba uri kuvuga uba watekereje banatekereje rero ukuntu muba muri kwiha rubanda muza mwasibye reka mbere inzu hano iyi nzu ni iyanjye ni njye nyishyura sibyo ibyo kurya ni njye mbishyura mbere yo kumbwira utwo tugambo twose ngiki ujye ubanza mubanze mushaka ukuntu mushaka amafaranga n'uyu nawe abyumvireho inzu ni njye nyishyura hari ubwo yishyura inzu wowe hari inzu wishyura hari ibiryo wishyura rero ndabiyamye reba ukuntu kandeba aka kanya gahite kamva mu maso n'ubuturage bubi bw'akarenze va mu maso w'iherereje umeze neza ndakomeye ndashima wanabyibushye urasa neza meze neza nyine nta kibazo pe njye sinzi icyo nzira pe neza wanjye ndeba utishimye mva muri iyi minsi ntabwo ndi muri mode yo kwishima nyine ntabwo ari iminsi yanjye yo kwishima none se umeruka ufite ikibazo cy'aba bakobwa mu bana shaba ari abakobwa nyine twarakomeje nyine turabana ariko gusa mfite ikibazo kinkomereye ni nkubwira ngo kinkomereye byumve ndabyumva pe sinzi n'ahantu nyine numva nahera nkikubwira kirankomereye kirambangamiye sha nyine ni ibibazo gusa shabase mbwira iyi ndi mu rugo ubwo nta kibazo wahanyura okay sawa ntacyo bakanagutegereje